Hello everyone, I hope mumeze neza mwese aho muherereye hari hose waburi muri Afrika, muri Europe, muri Australia, muri Canada ndetse no muri Amerika ikaze cyane kuri Donna TV Show. Niba uri mushyashya nagusaga kunzwa kanda subscribe ukibuka no gukana kuri kakazagira k'umukara kugira ngo ujye ubona notification y'uko twaproduce video nshyashya. Wewe kandi subscribe warakoze cyane. So tugiye kureba tubwe mutubanga ugomba kubuza nimbura umuhungu ugiye gusokana n'umukobwa bwa mbere siri tubwa mbere cyangwa se n'izindi nshuro. Tugiye kureba ibintu ugomba kwibanda. Ikintu cya mbere ugomba kwibandaho ni ugomba gusokana umukobwa cyangwa se umukunzi wawe ahantu hahenze cyangwa se ahantu hari cheap, ahantu hari very expensive cyangwa se hari cheap. Urugero hano nshaka kubabwira ugomba kumusohokana ahantu hari yenda hari ibyiza nyaburanga muri park, ahantu yenda ku mazi, ahantu mu birunga, you know, ahantu byibura umuntu ajya akanahakura n'ubumenyi, ahantu akanahakura n'ibindi bintu bizamufasha mu buzima busanzwe. Apana kumujyana muri hoteli ngo uhagiye ngo zahehe mu nyenyeri eshanu n'iki hose ngo muri resitora zihenze ntabwo ibyo ari byiza. Aho ngaho ashobora kubona ko uri kumukangisha yenda amafaranga. Ikintu cya kabiri ugomba kwita ugomba kuza wambaye neza kandi uhumura. Sinje kubabwira ngo dore ngo perfume ngo zihumura neza z'abasore cyangwa z'abagabo. Sorry, sinje kubabwira ngo imyenda ngo ibera abagabo n'iyi nawe urabizi hari imyenda wambara ukumva uraberewe. Nanone kandi ntuzabikabirize ugende washyizemo isuti nk'ugiye mu nama. Nawe hari imyenda uzi neza ko yajya ahantu runaka ugiye guhura n'umukobwa kandi uzi neza ko ikubera. Uhumura, my dear, uhumura neza. Shaka ga perfume keza. Apana ya indi unyuraho bakaba ni igiti kintu ni shaka kantu keza ga perfume keza kandi nago zihenda cyane ku buryo utayigondera. Ikintu cya gatatu uzirinde kubuza umuhungu ngo murasohokera cyangwa se ngo twajya hehe kubera yuko aho ngatangira kukurunguruka ko yenda ugiye kubanga yenda akujyana ahantu yenda hahenze inda n'amafaranga kandi ari wagombaga guhitamo ahantu mwajya cyangwa se kujya inama ntabwo bibabujije. Ariko nanone cya gihe umva yuko ari we ugomba guhitishamo ashaka no kukubwira ahantu harengeje ubushobozi bwawe ugasanga urasitibye. Ikintu cya kane ugomba kwitaho gukora move. Ndayibasobanura gute? Mujye mubaba romantic. Nimba ubona ko hakenewe kiss witange. Simbigishije ibindi bintu ngo urenze aho ngaho. Biterwa nanone n'ibihugu umuntu akomokamo cyangwa se aturukamo. Hari aho ushobora sinde nko muri Afurika biba bigoye cyane ko bishobora kubaho cyane iyo abantu babonye babibona ntabwo ari ibyanyu. Ariko ni ingenzi. Ikindi kintu yenda nko muri kwambuka nk'umuhanda wowe no tutamufata ikiganza mukambuka ko cyo utagenda umufashe ikiganza ko cyo utagenda umufashe ku rutugu kugira ngo nyine nino abone ko umwitayeho cyangwa se unamuhabwe kumuhobera. Se ni ibintu bikomeye kumuhobera just kumwereka ko byibura muri kumwe ku donc ntagufate nk'ikigwari. Hari abo utabikora akagufate nk'ikigwari ariko hari n'undi wabikora biterwa nanone ugomba kumenya umuntu muri kumwe. Nimba ari umwadeperi ukamutwara nk'umwadeperi, nimba ari uwundi muntu gusa siwe mbibasiye sori kubavuga ariko murabizi nyine gerageza kamuvu gatoya niyo kaba kadakabije kadakanganye ariko ukerekane. Ikindi kintu cya gatanu ugomba kuvuga make. Nuvuge ngo mareyo noneho cya gihe uvuga akazagukombora hahandi uvuga ukumva nashaka kutaha ukumva ariko iyo uvuze byinshi cyane ngaho ngabo mwiganye ngaho ibyo ukora ngaho iyo umunsi wawe ukuntu umeze byose ukabimubwira. Ikindi gihe se uba wumva uzamubwira iki? Wumva atari kunyujije mu gerageza umubwira amagambo makeya
yuje urukundo ari mu rukundo so nk'ikintu cyabahuje abone ko ikijyambere ari urukundo apana ibindi bintu ahubwo abone yuko umwitaho ikintu cya gatandatu ari nacyo cya nyuma mu having fun nk'uko ari cyo gikorwa cyabazanye ubundi mwitahire ntago ngiye kubabwira ngo bisaba ngo iki gihe n'iki n'iki ngo amasaha mugomba kumarana nawe ubwawe wirinda akakurambirwa wirinda yuko atazongera kumva yuko yakwifuza kubonana nawe gerageze nawe ushyiremo sivuze ngo wigire umuntu uri hayi cyane ariko nanone vuga amagambo makeya wumve ko yagukumbura mu having fun and then mutahe so rero utwo n'utubanga tugera kuri dutandatu nimba uri umuhungu ugomba kwitaho cyane igihe wasohokanye n'umukobwa byose mwumvise yuko bikomeye kandi byose ari ingenzi bimeze nkaho ari koko ntitwongera kwiga ngo amashyiga atatu havuyemo rimwe nitwarye rero nawe havuyemo kimwe ntabwo byagenda yagufata nkaho uri idake guys biba bigoye gusa nimba uri mu relationship gerageza kuba wowe gerageza kubona yuko mugenzi wawe igikorwa murimo nawe mwese mukirimo apana kumva yuko tuvuga urugero hari nk'umuhungu cyangwa se umukobwa ushaka kuba mukunda nawe ukabana wa muntu ibintu byose bimera nk'aho ari wowe gusa icyo gihe biba bimeze nk'aho uri wenyine n'ubundi birutwa na mbere niko wari ubayeho yenda ataraza mu buzima bwawe ariko nimba uri muri relation cyangwa se ufite umupatanere wawe mube muri kumwe apana kuvuga ngo umva ntacyo bikubwiye ibintu byose nababwiye kuba waho guhumura neza ni cyiza gukoramo ni cyayindi kutavuga menshi byabindi byose nababwiye ariko ibyo ngibyo ni iby'ingenzi wambare neza wirinde kubuza umukobwa ngo turajya hehe wirinde kumusohokana ahantu hari ibiciro bihenze cyangwa se biri cheap kuko ushaka kumujyana ahantu hari cheap nko mu biryo gusa sari abantu bafite business mu biryo gusa mwasohokera ikindi gihe ariko ku nshuro ya mbere ntago ari ahantu heza ho gusohokera n'umukunzi wawe bwa mbere nenda mwahajya izindi nshuro umenye umuntu wawe mumenyane hahandi yumva koko ageze mu rukundo yumva yuko koko ari wowe umusore umwemeje reka tuvuge gutyo umuntu aho ngaho muri komenti dukeneye inyunganizi zanyu ikindi wakumva cyakongerwamo ikindi mugenderaho ikindi mwumva ndetse n'abakobwa niba hari ikindi kintu mwumva cyabanyura ku birenze ibyo nari mbabwiye mugishyiraho ngaho hasi muri komenti nimba kandi wakunze ino video kandi kuri like usharinge ku bashuti bacu nimba kandi nawe uri mushyashya hano wibuke gusiga ukandi subscribe kugira ngo ikindi gihe tuzahe tubana mu zindi video z'ubutaha see you.